uyu wa kabiri ubwo yari mu ngoro y'inteko ishinga amategeko mu itangizwa ry'umwaka w'ubucamanza wa 2019 ndetse na 2020, Perezida Kagame yavuze ko mu gihe inzego z'ubucamanza zikomeje kunoza imikorere yazo ariko bikagaragara ko hari ibyaha bimwe bikomeje kwiyongera, hakwiye no kurebwa icyakorwa mu rwego rw'ibihano no gukomeza gushakisha umuti. Yashimye intambwe urwego rw'ubucamanza rwateye mu myaka 10 ishize, ariko agaragaza ko kuba hari ibyaha byiyongera harebwa niba umuti utashakirwa ahandi. Mu by'umwihariko ndashimira Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga Professor Sam Rugege uruyoboye muri iyi myaka 10 ishize. Ni igihe cyaranzwe no gukomeza kunoza imikorere y'urwo rukiko, kandi yabigizemo uruhare runini rugaragara, byinshi twabyumvise no mu magambo amaze kuvuga mu kanya gashize. Iyi myaka 15 ishize yaranzwe n'ivugurura mu nzego z'ubutabera. Hahinduka ibintu byinshi byatumye zinoza imikorere yazo na serivisi ziha Abanyarwanda. Ibi byaragaragaye mu mategeko ubwayo, mu gukoresha ikoranabuhanga mu mirimo y'inkiko no mu bikorwa remezo bikenewe. Byagaragaye kandi no mu mubare n'ubushobozi by'abazikoramo byiyongereye. Imihindukire y'imyumvire no kugaragariza abaturarwanda ibibakorerwa. Iyi akaba ariyo mpamvu ubu inkiko zakira kandi zigaca imanza nyinshi vuba. Nanone ngira ngo ingero n'imibare babitugejejeho. Akaba ari nayo mpamvu rero imanza zisubirwamo nyuma y'ubujurire zagabanutse. Aha ngira icyo nongeraho, ibyo dukora byose ku nzego zose usibye iz'ubucamanza, mu nzego izo arizo zose, bitewe n'igihugu cyacu aho kiva, aho kigeze n'aho kijya, imirimo aracyari myinshi y'ibyo tugomba gukora. Ni byiza byinshi bikorwa, ni byiza nabwo kubona ibindi biba bikwiye kongerwamo imbaraga bikanozwa birenze. Ngira ngo niba murakurikira n'abandi, mujya mubona ahantu nageze hose mu gihugu, ariko usibye no mu gihugu no hanze, iyo mpura n'Abanyarwanda ntihabura iteka Abanyarwanda bahaguruka bakavuga bati urubanza, ndetse ubundi ngira ngo bakanyitiranya na Chief Justice, bakumva ko naje kubasura nk'umucamanza cyangwa ukuriye urukiko rw'ikirenga cyangwa izindi nkiko. Ugasanga imanza zavutse bundi bushya, cyangwa se n'izitwa ngo zararangiye mu nkiko,
bakarega bavuga ko uko zarangiye bitubahirijwe kandi bimaze imyaka, naho imanza zaciwe neza wenda ku buryo bugaragara bumva ko nta nenge wabishyiraho, ariko ibyavuyemo ntibishyirwe mu bikorwa. Ibyo bihora biza buri munsi buri gihe uko nahuye n'abanyarwanda. Ibi biba byerekana ntabwo ari intege nke gusa mu butabera cyangwa mu bucamanza, ariko ni nk'indorerwamo inzego zose z'igihugu zikwiye kwireberamo. Kuba bituzuzwa wahera ku bucamanza cyangwa ku butabera, ariko ugakomeza uganisha no ku zindi nzego. Urebye ku birego byagiye bigera mu bugenzacyaha, imibare y'uburyo ibirego byo gusambanya abana byatanzwe igaragaza ko mu 2016 ndetse na 2017 urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwakiriye ibirego bigera ku 2091, mu 2017 ndetse na 2018 biba 3060, naho mu 2018 na 2019 yakira ibirego bigera kuri 3512. Mu bantu bakurikiranyweho ibi byaha mu 2018 na 2019 ni 3417, mu 2017 na 2018 bari 3001, naho mu 2016 na 2017 bari abantu 2092. Ubushinjacyaha buvuga ko imanza zo gusambanya abana buzitsinda hejuru ya 80%. Uhereye mu 2017 imanza zasomwe ni 1355, habonetsemo abakatiwe bagera ku 1109, harekurwa 246, naho hagati ya 2017 na 2018 hasomwe imanza 1480. Ubushinjacyaha bwatsinzemo 1168. Umuyobozi w'urugaga rw'abavoka Maître Julien Kavaruganda yavuze ko uru rugaga mu gufasha abana guhabwa ubutabera rufite itsinda ry'abavoka 30 bafasha by'umwihariko abana, ndetse ku bufatanye na Minisiteri y'Ubutabera ngo rwafashije abana barenze 2450. Imibare itangwa na Minisiteri y'Ubuzima yo igaragaza ko mu 2017 abangavu babyariye kwa muganga bari munsi y'imyaka 19 bari 17337, mu 2018 baba 19832, naho umwaka wa 2019 guhera muri Mutarama kugeza muri Kanama ababyaye bari 15696. Itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ko umuntu wese usambanyije umwana iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenze imyaka 25. Iyo gusambanya umwana byakorewe ku mwana uri munsi y'imyaka 14, igihano kiba igifungo cya burundu kidashobora kugabanywa kubera impamvu nyoroshyacyaha. Iyo gusambanya umwana ufite cyangwa urengeje imyaka 14 byamuteye indwara idakira cyangwa ubumuga, igihano kiba igifungo cya burundu. Simeon Stizo Muhumuza, One Nation Radio, i Kigali.